Nana, baba aici. Nana, haguruka. Papa, ndashaka ko nsubiza kwa mama wanjye. Ndashaka kwibanira na mama. Ngwino hano mwana wanjye. Muregwa! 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 Umwana agihera. Umuregwa! Umuregwa! Umurey! Umwana adoranye agiye. Umurey! Umuregwa! Mbese uri kumwe na papa wawe? Kare w'umugabo wanjye. Muregwa mwana wanjye, nahoze naguhamagaye ahantu hose nakubuze, nawe wari uri hirya y'inzu aho ngaho. Kare w'umugabo wanjye. Utangiye kuzana uburyarya wowe? Ndakubaza, wowe utangiye kuzana uburyarya hano? Ubwo se ushatse kuvuga iki? Umva nkubwire, nakurongoye kubera uyu nguyu. Urumva, nakuzanye kugira ngo wite ku muryango wanjye. Sinakurongoye kugira ngo uze guhangayikisha umwana wanjye. Ntabwo nakuzanye kugira ngo uze kubabaza utera umwana wanjye agahinda. Urabyumva neza? Mugabo wanjye, kuko mbabaza umuregwa? Umva nkubwire, uyu mwana wanjye mama we yagiye kwangara kubera ubugoryi bwe. Urumva neza? Sasa, nawe ntuzane ubuginga ku mwana wanjye, kuko ushobora kubabara. Yumva neza witonze. Sinzongere kumva bigeze izi saha atararya. Ikindi kandi, sinkeneye kongera kubona amarira atemba ku matama y'umurego. Uranyumva neza? Ariko si mugabo. Ziba! Birahagije. Ndakubwiye ngo sinshaka. Nagukubita wowe. Nkubita se umuntu waramzaye. Umva nkubwire wagwane nagukubita ubushano ufite mu karanje. Nkubita bwa ndafe mutarwana ariko. Hehe. Nsha kurwana be. Nirega. Umwabita umwabita si beshi nkore hose. Beshi nkore. Numero y'ikibazo ni iki? Yibesha nkubita rero. Garaho no mwana. Nkubita mu gitondo. Nkubwire ati basi tunganye uburi bwawe. Ibyo nta bikozwe ati reka. Buri munsi ngo wirirwa nkubita unateze ngo ni nkore ni nkore biriya njye ndarambiwe. Njye ndarambiwe, njye ndarambiwe. Nagukoreye iki niri hakosa mba nako. Ariko wowe mugore nakubwiye ngo iki? Narakubwiye ngo sinzongere kubona amarira atemba ku matama y'umurerwa. Noneho byongeye bitewe nawe. None wongeye. Wewe uri kunshakisha. Mwebwe muri kumara iki hano? Toka muve hano vuba se. Muve hano mugende. Toka. Papa umurego. Umurego uri kumutetesha. Umurego uri kumwonona reka nkubwire. Ibi ngibi ntago byaba ari uburere pe. Muramutetesha cyane. Umurego uri kumwica mu bwonko kandi njye ntubushaka no kunyumva. Umva nkubwire. Icyo ushaka urakibona. Icyo ushaka uraza kukibona wowe. Uyu mwana namwibyariye. Uyu mwana ni njye wamubyaye. Si nkawe utabyara. Utarigeze unabyara wangumba. Shenzi gusa umurerwa injira mu nzu
urambabaje urambabaje nago akambiye gucyo pe usubu ni nge wigize gucya icyo cyakura kibona nakubujije kumbabariza umwana ariko ntumva wa mberere ndarambiwe ndarambiwe hejuru y'ibibazo mu nteza mwebwe ngira ibibazo byawe nkagira ibibazo by'umurerwa ndabirambiwe ndabarambiwe muransuzugura cyane ese ushobora kumbwira niki cyakubabaje mugabo wanjye ndashaka amahoro ndashaka amahoro ndashaka amahoro mu rugo rwacu ndashaka amahoro mu muryango wacu nabyutse ndabura ibyo ngomba gukora byose ndangije ndateka ndarura ntereka ku meza ndebye umurego ndamubura ndeba reba ahantu hose umurego ndamubura nigira inama yo kujya kumushaka ahantu hose ngiye kurambona yinjiye iwabo ari kumwe n'ibikapu bye uvuze ngo nyine yajyanye n'ibikapu bye sinzi icyo gukora umva nkubwire waranshakishije none urambonye ubu nkwandikiye ubutane ugawangize ni ibiki kuva uyu munsi ukiri umugore wanjye ubutane bwa mbere n'ubwa mama wawe ubutane bwa kabiri no bwa papa wawe ubutane bwa gatatu aya mugabo wanjye uri kurengera n'ubwawe nakubwiye ngo singishaka kubana nawe nakubwiye yuko ntashaka kubura umwana wanjye none wowe yagiye umureba uramureka wowe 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 sinki gushaka jya gushaka abandi bakurongora naho njyewe wapi cyo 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 gose wakoze mwana wanjye wakoze akazi gakomeye cyane sinzi uburyo wabona ukuntu mwishimiye mwana wanjye Je mama wawe umuri akazi gakomeye cyane. Je mama wawe akazi kano niyo uragasubiye kwetu. Akazi ndagasoje tugomba gusubira kwa papa tubane wowe na papa. Papa ibyo kuzana undi mugore njye wapi? Njye wabyaye sha ni njye wabyaye. Ariko nkawe wabaye ute uzi ko nta bumuntu ugira uri shitani uri daimoni y'umugore wowe birangiye untandukanije n'umugore wanjye unshaka wiki wowe ko ntacyo nyipfana nawe naguhaye ubutane inshuro eshatu hejuru y'ubushyano bwawe wowe uri indaya mbi cyane uyu mwana uri kumwigisha iki ni ubuhe burere wowe uri guha uyu mwana
ndakubaza wowe wiyita mama umurerwa n'umwana umurerwa ni iyihe mico uri kumutoza utumye umugore wanjye muho ubutane inshuro eshatu ni irihe kosa yagukoreye wowe si wowe watumye uwo mwana si wowe wamutumye namaje kukwanga wowe unshakaho iki singushaka wowe wa mwana we uyu mugore ni ikigoryi ikigoryi ndetse cy'indaya indaya butwi ntago wari ubizi ariko ubimenye mama wawe ni indaya namufatanye n'uwo nitaga inshuti yanjye baryamanye mu buriri bwanjye uyu ni indaya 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 y'ikigoryi umurerwa mwana wanjye urukundo rwanjye rwose nararuguhaye ntacyo ntagukoreye ni irihe kosa nagukoreye kuko mwana wanjye njyewe papa wawe nagukoshereje iki mwana wanjye buri kimwe cyose ngikora ku bwawe mwana wanjye uri bukumbwira ngo ningushakiye mama wawe naramugushakiye none dore ibyo urimo ubu namuhaye ubutane kubera wowe wirirwa uri muri papa mama aranyanga arantoteza arankubita ibiki n'ibiki n'ibiki urambonera sasa umva nkubwire wa mugore we ibi ngibi ugiye kubyicuza ugiye kubona ingaruka zabyo uyu mwana ntuzongera kumubona ngiye kumujyana hanze y'igihugu uzongera kumubona yujuje imyaka 18 kandi nongere nkwiyame ku buzima bwanjye n'umurerwa urumva n'ikindi gihe umurerwa haguruka tugende haguruka tugende genduza n'ibikapu byawe tugende umva nkubwiye kubera amakosa yawe n'ubugoryi bwawe uzongera kumubona yujuje imyaka 18 indaya gusa banguka tugende genda ariko tugende jya imbere tugende ujye tugende